Iwacu si no mu biro ubyumve nzagusiga, nubwo utubeshya twe turabizi uzabora. Naragutijwe ngukorere Imana, genda mu biro uzasigara. Iwacu si no mu biro ubyumve nzagusiga, nubwo utubeshya twe turabizi uzabora. Naragutijwe ngukorere Imana, genda mu biro uzasigara. Umuntu utuye mu mubiri araruhije, imvugo ivuye mu mubiri no kwifuza k'uwo mubiri biva mu muntu bikamubata kumva ntacyo bimutwaye, nyuma byamara kumugaruka akibuka ko yari ari mu mubiri. Umuntu utuye mu mubiri araruhije, imvugo ivuye mu mubiri no kwifuza k'uwo mubiri biva mu muntu bikamubata kumva ntacyo bimutwaye, nyuma byamara kumugaruka akibuka ko yari ari mu mubiri. Iwacu si no mu biro ubyumve nzagusiga, nubwo utubeshya twe turabizi uzabora. Naragutijwe ngukorere Imana, genda mu biro uzasigara. Shalom bene data, amahoro y'Imana nabe muri mwebwe. Mu izina rya Yesu Kristo, Imana ibakomereze amaboko kandi Imana ibagirire neza. Yobu yaravuze ngo mu gice cya mbere 21 haravuga ngo navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, nzasubira mu nda y'isi nta kintu njyanyeyo. Uwiteka niwe wabimbaye kandi Uwiteka niwe ubintwaye. Aravuga ngo izina rye rishimwe. Bene data, ndeke mbabwire Bakristo bene data, aho uri hose, ndashaka kukubwira yuko uyu mubiri wacu uzarangira. Ndashaka kukubwira yuko uyu mubiri wacu uzashirana no kwifuza kwawo. Uyu mubiri uratubeshya tukiba, uyu mubiri uratubeshya tugasambana, uyu mubiri uratubeshya tukagira ubwibone, uyu mubiri uratubeshya ngo ni twebwe turiho, uyu mubiri uratubeshya ngo ni twebwe turuta abandi, uyu mubiri uratubeshya. Yo, Imana ikugirire neza. Ye, reka nkubwire nshuti yanjye, ita ku gifite umumaro, ita ku bugingo buhoraho, nibwo buzareba Imana. Umubiri uzarangira, uzarangirana n'igitaka wavuyemo, ariko ubugingo, Mwuka Wera utuye muri wowe, imbaraga z'Imana ziri muri wowe, ubugingo butuye muri wowe buzava muri uwo mubiri busanga Imana. Paulo yaravuze yandikira Abaroma, arababwira ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro babishakisha gukora ibyiza badacogora, Imana izabitura ubukire, izabitura ubugingo, ibiture kudapfa. Bene data, reka nkubwire, uyu mubiri ntudushuke ngo dukomeze dukore ibyaha, uyu mubiri ntudushuke ngo dukomeze tugire ibyaha bitandukanye, uyu mubiri ntudushuke ngo tubashe kwikubira ibyacu, uyu mubiri ntugushuke. Mwene data, uyu mubiri ntugushuke, komeza wizere Imana, witesha agaciro ubugingo buhoraho ngo uhe agaciro umubiri wawe. Imana irwanya abibone ariko abicisha bugufi ikabahera ubuntu. Reka nkubwire, iyi Mana ni Imana yo kwiringirwa, ni Imana ishoboye byose, ikwita ku bidafite umumaro, wikwita ku mubiri uzabora, wiha agaciro uko urya uwugaburira. Ndashaka kukubwira ijambo rikomeye, ukwiriye kurya iby'ubugingo, ugatunga ijambo ry'Imana ritunga umuntu w'imbere, kugira ngo ubashe gukomera, kugira ngo ubashe kudapfa, kugira ngo ubashe kutazabora, kuko ubugingo nibubora, kuko ubugingo buzasanga data. Ndashaka kukubwira mwene data, nshuti yanjye, mushiki wanjye, reka nkubwire, ita ku bintu bifite umumaro, ita ku bugingo buhoraho. Dore umubiri ugiye kubora, dore umubiri urapfa, bakujyana urusororo bikarangirira aho ngaho, umubiri wawe ukazawana n'igitaka. Ariko ndashaka kukubwira, ubugingo bwawe buba bwagiye kwa data. Mbese buzagera kwa data bumeze gute? Ingaruka y'uyu mubiri ni uko turusha amaboko, ukarusha ubugingo bwacu gukora neza. Yuko turi gukora neza, ariko mu by'ukuri turi gukora iby'uyu mubiri, ingaruka zawo bikarangira ugiye Rusororo, ubugingo bugasubira kwa Data. Mbese ubugingo bukajya kwa Data butarakoze neza, ubugingo bukajya kwa Data bufite ibyaha, ubugingo bukajya kwa Data bufite icyaha n'ikizinga n'umunkanyari. Data akatubaza: "Mbese wabaye ute mu isi?" Tugasanga ntitwagaburiye Bugingo, tugasanga Bugingo nta mirimo afite kandi Bugingo yakagombye gukora. Twahaye agaciro imibiri yacu. Mwene Data, reka nkubwire, nshuti y'umusaraba, ihangane ukore neza. Kora neza, ukoreshe Bugingo, kuko Bugingo niwe uzabona Imana, kuko Bugingo niwe uzaguha ubuzima, kuko Bugingo niwe utazabora, kuko Bugingo niwe buzima buhoraho. Mwene Data, nshuti y'umusaraba, wikwita ku mubiri, ita ku bugingo buhoraho. Umubiri witeho, yego, ariko nuwuha agaciro, uha agaciro igifite agaciro, aricyo bugingo buhoraho. Wite kuri Bugingo, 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 umwiteho. Bugingo umwiteho, mugaburira ijambo ry'Imana, ibyahumetswe byera bibasha kukuyobora muri iyi si. Bugingo mwiteho, ubashe gusenga. Bugingo mwiteho, ubashe gukiranuka. Bugingo mwiteho kuri Bugingo, ubane n'abantu bose amahoro. Ita kuri Bugingo, ubashe kuba umunezero muri wowe. Ita kuri Bugingo, ubashe kugira ibyishimo. Ita kuri Bugingo, ubashe kugira amahoro. Ita kuri Bugingo, ubashe kubana n'Imana neza. Ita kuri Bugingo, Bugingo, Bugingo. Bugingo ntabwo azapfa, Bugingo azabaho iteka. Bugingo ntabwo azapfa, Bugingo azarama. Bugingo ntabwo azarangira nk'uko umubiri urangira. Bugingo azahoraho nyuma y'ubu buzima, tuzongera ubeho nyuma y'ubu buzima. Bugingo azakomeza abeho nyuma y'imibereho, Bugingo azakomeza abeho, ariko uyu mubiri urarangira no kwifuza kwayo. Iyi si ntikunanize ngo wite ku mubiri, iyi si ntikunanize ngo unanizwe n'iyi si, ngo isi igucange. Mwene Data, reka nkubwire, nta mwanya ufite, nta mwanya ufite mu isi. Isi ntiyakubonera amahoro, isi ntiyakubonera mu byishimo, isi, iyi si, iyi si, iyi si ntiyatuma usenga, isi ntiyatuma ukiranuka. Reka mbabwire, nta muntu isi izaha agahusa ko gusenga. Isi barayicomoka bagasenga. Nta mwanya wo gusenga uhari mu isi, nta mwanya wo gusenga. Isi barayishikuza, ihora igufasha ku buryo itakureka ngo ndakurekuye jya gusenga. No muvuge ngo twayicitse, ubu turajya kuyigeraho tubaze uti muvuye, tuti turasoje. Umwana wawe wamusigaye, nduti namusize mu rupangu. Iduka se? Ati nasize ndikinze. Urabaho gute se? Ati ndajyayo ndacuruza ntashe. Mujye muyicomoka, ntawe izaha agahusa ngo ndakuretse jya gusenga. No igihe cyose isi iragupangira ku buryo nta mwanya wo gusenga. Mwene Data, nshuti y'umusaraba, comoka isi ubashe gusenga, comoka isi ubashe kubana n'Imana, comoka isi ubashe kubana n'Imana amahoro, comoka isi Imana iguha imbaraga, comoka isi Imana iguha imbaraga zo kunesha, comoka isi Imana ikomeze kwambika imbaraga, comoka isi Imana igutsindire isi, comoka isi Imana igutsindire imibereho mibi yo mu isi, comoka isi Imana ikugirire neza. Icomoke ubashe kuyisenga Imana, icomokere mu masengesho, icomokere mu gukiranuka, icomokere mu kubana n'Imana neza, icomokere mu gusenga. Icomoke, icomoke, icomoke. Sa nk'ureka ibyo mu isi, sa birekeho gatoya. Egera Imana ushaka iby'umwuka. Mwene Data, egera Imana ushaka iby'umwuka. Haleluya! Egera Imana ushaka iby'umwuka, icomoke, kuko isi nikubabarira, isi nikugirira neza. Abantu batuye mu isi nibo bakwanga, harimo abanzi benshi. Reka nkubwire, iyi si irakubabaza. Mwe yaravuze ngo irabaga nta kinya, nta mwanya igufitiye wowe. Ihangane, tuza nk'uyicomoka gatoya usenga Imana. Bibiliya yaravuze ngo mwe abasenga Data bakwiriye. Bamusenga mu kuri no mu mwuka, kuko abo ngabo aribo Data ashaka yuko bamusenga. Comoka isi, usenga Imana, uyisenge mu kuri, uyisenge mu kuri, usenge mu mwuka, kugira ngo Imana ikomeze kuguha imbaraga, ugire imibereho myiza muri Yesu Kirisito. Uri mu isi ubane n'Imana neza, uri mu isi utunga ubugingo buhoraho, uri mu isi yo Imana ikugirire neza mu izina rya Yesu. Imana ikwambika imbaraga, Imana ikomeze kukwambika imbaraga, iguha imbaraga zo gusenga. Ntiwite ku isi, kuko isi iraza kurangirana n'uyu mubiri. Uko mubona uyu mubiri urangira, niko isi iza kurangira. Uko mubona uyu kwifuza ko ku isi kurangira, niko n'uyu mubiri uzarangira. Imana ikugirire neza, Imana ikwambika imbaraga, Imana igukomeze mu izina rya Yesu. Ndagira ngo ubwire ngo ijambo nari rifite yari ifite intego rivuga ngo: "Wikwita ku mubiri uzabora, ita kuri bugingo." Twita ku mubiri uzabora, ita kuri bugingo. Imana igukomereze amaboko kandi Imana ikugirire neza. Kanguka, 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 kanguka! Uyu mubiri, muri Nyarwanda yaravuze ngo ubyara udahatse. Uyu mubiri ubyara udahatse. Uyu mubiri turawusiga, turawusiga, ejo ukatwihinduka. Turawambika, tukawugaburira, ukabyibuha, ukatwihinduka, tukajya kurara mu bitaro, bakadutera inshinge, bakadushyiramo za bombone, bakadushyiramo za sonde. Uyu mubiri ni mubi, uyu mubiri ni mubi, uyu mubiri ni mubi. Twe kuwitaho cyane, dushaka ubugingo buhoraho. Ubugingo buhoraho, nidusenga Imana, tuzabushakira mu kuri no mu mwuka. Dusenga Imana, dusenga Imana dukiranuka, dusenga Imana dukiranuka, dusenga Imana dukiranuka, Imana izadushoboza gutsinda uyu mubiri. Kandi uyu mubiri nubora, tuzongera kuwambikwa. Kandi uyu mubiri nawo tuzambara ntabwo ari uyu nguyu. Tuzambika undi mubiri utazabora, tuzambika undi mubiri utazababara, tuzambika undi mubiri utazifuza, tuzambika undi mubiri utazagera gukora icyaha ukundi, tuzambika undi mubiri utazapfa, aribwo bugingo buhoraho. Haleluya! Imana ikomeze kukugirira neza kandi Imana ikwambika imbaraga mu izina rya Yesu. Imana iguha umugisha. Turagushimiye wowe wakoze subscribe ku Ijuru ry'Abera TV, aho tuvugira ubutumwa bwiza ndetse n'ubuhamya bufite ibihamya. Imana ikugirire neza. Shalom, shalom! Imana ikwambika imbaraga mu izina rya Yesu kandi ukomerere mu Mwami. Iyi nkuru uyisangirize, ijambo ry'ubugingo uyisangize mwene so aho uri hose. Imana iraguha umugisha. Kanda subscribe, Imana ikomeze kuguha imbaraga, tujye tubasha kubana nawe kuri iyi YouTube channel Ijuru rya.